yanagufasha gukura isukari mu mubiri. Ikintu cya mbere ndashishikariza abantu batangiye gushima ni ugukoresha blueberry. Blueberry ni nziza ku muntu w'umutekinike ni imbuto nziza yakoresha igihe cyose. Ikindi kintu, hey guys, muraho, mwese neza. I'm going to go to the house. I'm going to subscribe. Ni cyane ba diabetike n'abakiye mu kuza kwereka imbuto nakoresha kugira ngo ugufashe ko isukari yawe itazamuka itagumanye imiti yawe itaguma izamuka cyangwa yanagufasha gukura isukari mu mubiri. Ikintu cya mbere ndashishikariza abantu batangiye gushima ni ugukoresha blueberry. Blueberry ni nziza ku muntu w'umutekinike ni imbuto nziza yakoresha igihe cyose. Ikindi kintu ni inkeri fraise. Icyiza cyayo, icya mbere ifite vitamine C na n'uryamutu kwayo ugabanya kalorize mu mubiri. Ni inkeri nziza. Ikindi kintu ni epo. Epo ni nziza ku rwego rw'ejo. Epo umuntu ukoresha epo ni pome. Ku bantu bakoresha pome barabizi ntusonza, igufasha ko digestion udasonza buri kanya biza ba diabetike muri muntu uzaba agiramo no gusonza. Uko usonza ukaguma urya cyane ukaguma uryago ry'urya, harimo igihe usanga byari biri kurya umubiri utabikeneye ugasanga isukari yawe mu binure ikwiyongera. Ku bantu bagira diabete barabizi diabete aho isukari ntoya n'isukari iri hejuru. Ikindi kuvuga abantu bagira diabete isukari yo hejuru. Murabizi kugira ngo umuntu agire diyabete to double ni uko ibiryo uburya umubiri uragenda ugasitoka isukari. Ya sukari umubiri ukayibika nk'ahantu iba yarabitse igihe utazabura gukoresha isukari, wa mubiri wawe uzaba ufite isukari wabitse mu mubiri uri gukoresha. Rero iyo utagize kese ituma ya sukari yo mu mubiri wawe ukore siporo wenda ukeneye isukari cyangwa habeho wenda ahantu hatuma utari gukonsoma isukari umubiri ukoresha isukari yabitse ihinduka ibinure byo mu mubiri, ibyo mu maraso n'ibyo binure ntahantu usanga abaye. Yabaye n'isukari nyinshi. Ikindi kintu kiza ku muntu w'umudiyabetike mu buryo yakoresha harimo avoka. Avoka igabanya karori, avoka yongera vitamine C, diabete iranaryoha, n'amavuta yayo agabanya ibinure mu mubiri. Mu gihe kuvuga ngo avoka ni ukuvuga agabanya ibinure, avoka igabanya ibinure ku mubiri. Ikindi kintu ni icunga, oranges. Icunga ryikonsantire mu gutanga vitamine C wabize aba diyabetike bagasaba kujya kuri regime ugasanga umubiri wari kugenda ugira ipo, uri kugenda ujya hasi sometimes ugasanga byazamutse, ariko icyiza cy'icunga irabistabiliza kandi ikaba ifite na vitamine C. Ikindi kintu ni mu rubuto rwitwa kiwi, ruba rumeze mbere rurimo utuntu tw'utubuto iyo ugicimbuye kimeze nk'ibintu kiriya bitaga ibifenesi, ariko yoyo ibingana nko kuri icunga cyangwa indi mu bingana nayo ni nziza. Izo nizo zikunda kuboneka inaha ku bantu bagira rero diyabete. Ikintu bita inanasi, imbuto mugomba kwirinda. Ikintu bita imineke, ikintu bita inanasi, ikintu bita muze mango, imyembe. Ikindi kintu ku bantu bagira isukari hejuru ni bibi kurya furuwi zihiye cyane cyangwa furuwi zigenda uko igihe kigenda gishira zigenda zibamo zishya. Imineke, inanasi, ibintu nk'ibyo nyine uko urwo rubuto rusaza rukagenda rugira ruba konsantire ku isukari ntabwo ari byiza. Ushobora kugira ushaka kurya urwo rubuto, si na byiza kunywa
gufata za mbuto ngo zikamwe umutobe ko mu nzira ya diabete. Niba ugiye kurya tuvuge urubuto, urye nk'urubuto, ubifata ngo ukore mu mutobe, urye nk'urubuto, kandi wirinde nyine ibyo mineke. Umuneke uri hejuru cyane ku sukari, inanasi, wotameloni. Ibyo bamenya ko wotameloni nta kibazo, ariko nabisomye nanabibaza cyane, bambwira ko nayo atari inzoza ku mudiyabetike. So ku bantu baba barwaye diyabete, mwirinde ibintu byo gufata imbuto, mukazikora nk'imitobe, gufata nk'imbuto ugakunda nuze nk'amango bavuga umwembe hano baba bavuga ni wa mwembe usanga warabo nkunda imbere, hari umwembe uba usa icyatsi ujya ukoresha, ariko nabwo ntukoreshe mwinshi. Ariko ku mwembe wamaze gushya ntabwo ari byiza kuwukoresha, kuko uko urwo rubuto rugenda rujya usanga rufite isukari, sometimes ukayirya ugasanga bizamuye ya sukari wari ufite ku mubiri. Ikindi kintu wenda indi nama nagira umuntu ufite diyabete ni ukunda gukoresha dodo no gukunda gukoresha amayipinari. Icyiza cya epinari zifite feri iri hejuru mu maraso, zizamura amaraso. Ikindi ni imboga isago nyine zifite na rya bara bahora bakubwira. Ubundi ni ukwiga kurya ibiryo bifitemo imboga. Ku bantu dukomeje kubana ndabashimiye, ni kuri subscribe, mulayikinge, mutere comment, musharinge, mumbwire uko mubibona, mubwire ibintu mwumva twaganiraho, ibitekerezo mwampa, njye ndiyo kubyumva. Thank you.